nkwarifi yakre umusore w'imyaka 25 uyu munsi niwe turi kumwe turaganira ku rugendo rwe kuva mu ntare intare kujya muri APR APR FC Marine FC Marine FC AS Kigali AS Kigali TS Galaxy then kuva TX Galaxy ajya mu kipe ya Kaizer Chiefs kuva ku mafaranga zero kugera ku 400 y'amadolari nirwo rugendo rwe kugera ubu ngubu muri football n'agaciro ke kugeza uyu munsi ariko ugakomeza kugenda kiyongera n'ubu turaganira kuri Intwari Fiacre wo mu kibuga ndetse no hanze y'ikibuga byose uri kuri Karibanga kuri we aragerageza kutubwira muri make Intwari Fiacre meze neza meze neza kabisa wowe nanjye ni neza n'amahoro n'amahoro kabisa Afrika y'epfo ubuzima bwo mu Rwanda klima bimeze gute hari diferanse cyo navuga klima ni imwe kabisa ubuzima bijya kuba kimwe kabisa na cyatari rukakonje ubu nguka mameze nka gutya kabisa barashyushyemo biringanire pyeke ikaze mu kiganiro abakunzi bo mu vubi byinshi abakunzi b'umupira w'amaguru muri rusange ngira ngo banyotewe kuba bakumva byinshi kuri wowe ya kabisa sante sana kabisa uri tayari itari kabisa pyeke banze twibwire fiacre umuki ubuzima bwawe bwo mu kibuga ubanze ikibuga ko gakeya mu munota umwe ibitari ibanga kabisa byiraje icyo navuga Ntwari Fiacre umusore myaka 25 aho mu papa nako myaka 25 cyo navuga nk'abanyina equipe ya Kaizer Chiefs muri South Africa equipe y'uga amavubi nkuko mubizi so ndumva ari byo ngibyo bigenze urugendo rwawe mu mupira w'amaguru wabifata nka gute yari aho byagiye bizamuka undi bikamanuka undi bikamanuka wabifata gute warusobanura gute icyo navuga ku rugendo rwanjye ni urugendo navuga ibintu byinshi byari positive ibintu byinshi byari ibintu byiza cyane kuko nagiye nzamuka numva ko ari urugendo rwiza cyane nagiye ngira amahirwe menshi cyane muri kariyeri yanjye y'umupira w'amaguru kugezana n'umuso ni ibintu by'agaciro cyane ko ari nk'amahirwe y'Imana navuga yaje mu rugendo rwanjye so ni ibintu by'agaciro kandi ni kubona uri kuzamuka buri mwaka uri gutera intambwe so aba ari ikintu cyo kwishimira cyane mu Rwanda nuwe buzima wishimiye mu mupira w'amaguru mu gihe uri mu Rwanda ahagikira mu Rwanda ya ikintu navuga ibi nishimiye navuga ndi muri AS Kigali igihe ntwara nayo ibikombe bibiri igikombe cy'amahoro na Super Cup numva ko ari byo bintu byanshimishije gikina no mu Rwanda ari abakinnyi bavuga wenda bakugoye babataka cyangwa se nabo mwakinanaga umva gushyizemo confidence yawe yose uruguti resulta prime ndayibona kabisa ubwo ndi kumwe n'abakinnyi ya icyo navuga mu Rwanda nta mwataka navuga ngo yanteraga ubwoba so ariko nk'abakinnyi twakinanaga bamaga confidence iba muri AS Kigali nka Chabarara so yamaga confidence kubona ari tayari na Haruna abisa yabaruka so, buguti aga prime kana ebana nabaga mbabona bari tare nkavuga hano ndariye kabisa hanyuma ngira ngo uhamagawe mu mavubi ushobora kuba watangiye mu mavubi y'abakiri bato urahamagarwa ndagira ngo tusangize ku itandukaniro ikipe y'igihugu na club biba bimeze bite ni diferanse ejo navuga ikipe y'igihugu abari ikipe y'igihugu ntago kameme ntago ishobora kumera nka club so ubuzima butandukanye ubuzima wamo muri hoteli nziza ubuzima bumeze neza cyo navuga ibyo mamo na muri ekipe nasionale bitandukanye ibyo mamo na muri club so numva ko ekipe nasionale iri ku rundi rwego so numva ko abari ikintu cy'agaciro abari agaciro ku mukinnyi kuza muri ekipe nasionale kubera ko ekipe nasionale ni urwego rwa nyuma rwa football like niho hantu hanyuma uvuga kabisa hano kabisa na nagezeho kabisa hanyuma wigeze mu buzima utekereza ko uzagera kuri urwego cyangwa se n'urundi rwisumbuyeho cyangwa uko atubwiye byagiye bibamo Imana n'icyo ukabona rimwe na video expectingaga birangira narenze ya cyo navuga kubyo ni expectingaga numva ko nzakina hanze ariko nago ni expectingaga ko nzagera kuri urwego ndiho narabitekereza nkavuga ndasohoka ariko nago nabyumvisha ko nagera kuri urwego ndiho wenda tuvuge ndirinda kuvuga cyane kuri APR ko nago agaragaye cyane muri APR niba niko navuga Marine AS Kigali urwo rugendo rwari rumeze rute icyo navuga kuri Marine niyo kipe ya navuga yanyerekanye cyane kumva kuko muri APR ntabwo nakinaga namaze imyaka 2 nakina so Marine niyo natangiye gukina mu mwaka umwe nahamaze so navuga ko ariyo kipe yamuritse kariyeri yanjye yamuritse impano yanjye so ituma na AS Kigali basha ko yangura
igihe cyageze ukumva wibonye icyizere, surtout muri ibyo bihe bya peine. Ya cyane nageze aho numva ncitse intege, ariko ko nari nkiri muto mfite imyaka hafi 19 20, ah so numvaga ko ndacyari muto, ntabwo nacika intege ngo mbyende ku mupira, ariko hari igihe ucika intege ukabona nta nzira kabisa. Hanyuma igihe cyo kujya muri South Africa havuzwe ibintu byinshi, kuva muri AIC yari ngira ngo arusoza amasezerano, polisi, Rayon Sport, bimwe bikavuga ko polisi byarangiye. Hari ukuri kwabyo? Icyo navuga kiriya gihe njya muri South Africa, nari mfite deal nyuma ya match ya Benin twakinnye mu kwa gatatu, so nari nahise mbona umu agent wo muri South Africa arambwira wowe kwa gatatu nzagushakira ikipe muri South Africa, ariko iyo utarasinya ntabwo ikintu ugukizeye. So nagiranye ibiganiro na Rayon Sport na polisi, ariko polisi niho navuga ko byari bigiye kurangira ko nari narasinye pre contract, ibintu byose twarumvikanye habura kubera ko nari ntegereje iyo deal kugira ngo ibe yaba successful. So numva ko polisi ariyo rifite amahirwe menshi ko deal twari twarumvikanye ibintu byose contract nyifite. Umva ko iyo najya South Africa nawe kandi umukino wa polisi. Polisi. Hanyuma reka wenda turebe gato kugenda ukwerekeza muri South Africa kugira ngo habanje gukinwa match ngire ngo ya Benin home and away witwaramo neza cyane, ndetse ku buryo waje mu ba gardien ba biyo journée uwari we mu gardien wa mbere w'iyo journée kugira ngo kafire ku postinga ndabwo babyiyumvaga mu mutima. Ya cyo navuga ubunda yuri yuri mukiri kurangiza kontra, so wiha intego ukavuga ndi kurangiza kontra, so muri aya mezi birasaba ko nshyiramo ingufu zose, kandi urabizi muri football match imwe ishobora guhindura ubuzima. So match ya Benin ntabwo ari nka match ya mpindura ubuzima, so numva ko nayiteguye cyane nkavuga ahangaha kabisa ngomba kuba nabona indi kontra nshyashya y'amafaranga meza ku buryo ashobora kuzamfasha mu buzima bwanjye. So numva ko ari cyo kintu cya mbere cyampaye motivation. Tugerageze noneho turebe ibyo by'uburyo witwara, turi buze kubigarukamo n'uburyo uheruka kwitwara kuri match Nigeria ndetse n'ibindi. Icyo gihe ugeze muri TS Galaxy, TS Galaxy kubera kuba washushanyije kuri match ya Benin bikugejeje muri TS Galaxy utangira ibenshi, Ya cyane kabisa. kandi umuzamu yari arenze wariye. Ya icyo navuga icyo navuga ko nari mvuye muri shampiyona mu Rwanda, surumba n'umutoza ntabwo ahita kugirira icyizere ngo ahita gutangizamo vuye muri shampiyona, navuga ko iri hasi iyo ugiyeho. So ntabwo umutoza ahita kugira icyizere avuga yenda ahita ngushyira mu match ya mbere abanza akakuri bakaguha igihe. So nanjye yamuhaye igihe ama nka match mba namaze nka match 8 ntarakina, ariko ndeba ndi gufata experience yo muri shampiyona nshyashya. So gihe mboneye amahirwe naravuze aya ni amahirwe aza rimwe, so ndayafata ntangira kujya mbona imikino. Okay. TS Galaxy wigeramo wumvaga birangiye cyangwa ugifite intumbero zo kugera n'ahandi? Nkihagera numvaga ko bihagije kuri njyewe nkihagera, ariko maze gukina match imwe ebyiri eshatu ntangiye kumva ukuntu izina ryanjye batangiye kurivuga muri cya gihe, ndavuga ntago bihagije ntago bihagije biracyashoboka, ndavuga kandi intego umwaka umwe ibiri mbere najya mu ikipe ikomeye, kuko TS Galaxy ntago ari ikipe ikomeye muri South Africa, ni makipe mato. Ndavuga kandi iyi ntego yo kuba najya muri ekipe nkuru, ekipe ikomeye, kandi nk'ikipe navugaga ari Kaizer Chiefs. So sometimes nyine hari igihe ururimi rurema, so numvaga navuga umwaka umwe nshobora kuzajya muri Kaizer Chiefs. Hanyuma TS Galaxy, Kaizer Chiefs, ikipe inzozi zawe, indoto zawe cyane kabisa, wigezemo irakwamamaje noneho, ariko nkurikije uko nkuzi cyangwa se n'ibiganiro ujya ugirana na bagenzi bawe, hari umuzamu wo muri Afurika y'Epfo wemera witwa mwita Lonwan Williams. Williams ufata ikipe arabizi? Ya ni umuzamu ubizi cyane ko nko muri cya gihugu amaze imyaka myinshi nk'itanu itandatu ari umuzamu wa mbere muri ekipe nasiyonale. So uyu mwaka ushize yabaye n'umukinnyi w'umwaka. So urumva iyo uri umuzamu ukaba umukinnyi w'umwaka, so uri umuntu w'umuhanga cyane. Hari byinshi mwigiraho? Ya hari byinshi mwigiraho, so kubera ko umaze kugira experience, so hari ibintu ushobora kumureberaho umuzamu mugenzi wawe. So Kaizer Chiefs kuzamirira urwego umuntu wakiniraga kuri stade y'ibihumbi bibiri bitatu bine bitanu byaba byinshi bikaba ibihumbi umunani ugeze Soka City. Soka City d'abord tubwira ambiance imeze ite, ni gute uhangana nayo kabisa surtout ko ari stade uhuriraho n'aba opponents benshi? Icyo navuga kuri Soka City, yari iyo match ya mbere, sibyo ko twakinaga match za gishuti ariko n'abafana babaga bahari. So yari match ya mbere mu gihe twakinira shampiyona, so abafana bari benshi kabisa ku buryo murasohoka muri warm up ukabona stade yuzuye ukavuga. So ariko urumva ko maze kubimenya maze gukina ku ma stade yariho abafana benshi, kumva nayo mvuye no kuri stade Amahoro stade yuzuye. So urumva nari maze kubimenyera nakina na za Benin ama stade yuzuye, so
ntago bigushyira kuri pressure icyo navuga ahubwo biguha nka courage kuvuga abona ngo nshobora kubatenguha cyangwa ngaragaye na imbere y'aba bantu so navuga ko ari nka motivation ikomeye cyane. Uravuze urakoze kutugarura hano. Twagiye dukina amaguru, yagiye akina match nyinshi zo hanze na stade atandukanye, ariko noneho bwa mbere wakiniye mu rugo kuri stade Amahoro ivuguruye. Ibyo abashyitsi bari baritorera igaruka nyuma, ariko Ebola wabyakira ibitego gukina imbere y'ibihumbi 45. Cyo navuga iriyo match ya mbere nyine muri stade Amahoro iri official na stade itaravugururwa Itavuguruye, wari nyine utarakina. ntarayikinira kabisa. So navugaga match yanjye ya mbere kuri stade ivuguruye so ngomba kwandika amateka so iyo niyo ni motivation yanjye kabisa iyo natekerezaga buri umunsi umwe ibiri nkavuga stade ivuguruye kabisa ngomba kuyandikira amateka uko byagenda kose like ni nka motivation ihagaho kuri njye ku giti cyanjye Agiunga wagize anajyunga kuko umuntu amaze gukina match nyinshi so ntago navuga ngo bigusaba kuri pressure ahubwo wihiniye ukavuga se match ni gukina kuri stade ivuguruye so abanyarwanda barabahari so ngomba gukora ibyo nshoboye byose ku buryo ntabatenguha. Wigeze kuba fiacre w'igihugu ariko Ya bibaho urumva iyo ukiri umukinnyi muto nta match nyinshi ufite so aka no kubwoba ntago kabura. Hanyuma reka tugere muri match nyirizina. Nigeria iraje na basore b'ibigango nawe ntiworoshye irwanye iriya match ubundi wayifashe ute tuve ku by'abafana na pesha z'abafana n'ibyo abanyarwanda bitwitingaga wowe wayifashe ute Acho navuga iyi yari match nago navuga ngo ni match natinye ahubwo naravuze iyi match ishobora kundangiza cyangwa ikangira umuntu ukomeye kubera ko irebye attack ya Nigeria uravuga akazura kabona nk'umuzamu uravuga hano amashoti urahura nayo ko byagenda kose so njye nariteguye ku giti cyanjye ndavuga okay match ni ibintu bibiri irahandangiza cyangwa ingira umuntu ukomeye nyuma y'iyi match ndavuga iminota 90 ni iminota ngomba kuba ndi concentré ku buryo muri bishoboka byose iyi match nkayirangiza kabisa umutwe wanjye uri hejuru nkavuga ibyanjye nabikoze so iyo navuga ko ari nka motivation nari nihaye ku giti cyanjye subira inyuma mbere y'uko match itangira uri mu bantu bazwiho kuririmba indirimbo yubahiriza igihugu bibana n'umutima ngira ngo hari hari n'igihe n'amarira haramanuka uba wiyumvutiye urimo Icyo navuga kuri indirimbo y'igihugu so njye ku giti cyanjye mbona numva ahubwo no muri club najya mbona nk'ayo amahirwe yo kuririmba kuko biramotiva cyane so minsi muri mood like binkomeza nk'umutima uba wumva nyine ari nk'ikintu gikomeye cyane nyine bima ari njye na emotion ziza urumva aba ari nk'ikintu nyine kiguha imbaraga kabisa binka aba ari nk'acangamuka kabisa ituma nyine ucangamuka umubiri wawe hanyuma ubonye perezida wa repubulika arahingutse muri stade waramubonye yinjira Naramubonye ko naramubumva bari batwiye ngo perezida araza so mba nyine ugeze kuri stade ubona ubonye igice cya mbere nturi kumubona yarumva na njye kwa mba ndi mu izamu naramba ndeba mba ndeba mba hana aba yicaye ni muri VIP hejuru ushaka kumubona kandi yumva isura y'ubuyizi cyane so naribanga mbona ntago ari kuza ariko avuga nkomeze umwe muri match maybe ni time araza so urumva akinjiranye nese mubona ko nabonye ari no kwinjira soka ko mba ndi mu izamu mba nshobora kureba hejuru nta kibazo so nkimubona aza ari nka hari nka motivation byanyongereye kabisa kurumva ko no mu gice cya kabiri nubwo nakoze ama save menshi yananavuze muzehe yaje kabisa nakosa kabisa hano ebana ndavuga igishoboka cyose ngomba kugira ariko ebana nakosa rishobora kuboneka hano ari ikintu utekereza ndashobora kwera kuvuzeho ntago navuga ko ntago nari mpari ariko uko mbyumva yarabivuze n'ukuntu nitwaye ntago byabura ntago natabaye yarabivuze kabisa urumva nyuma yo kuza kwa mzee urabona ntawamenya ibijyanye na Bene cyangwa se n'izindi mbacha tuzakinira ariko kuva yaraje ubwo yajaje turatekereza ko nta yindi gahunda yo kongera gutuma atagaruka icyo navuga twaramukaribishije muzee wacu so numva ko yabonye performance numva gukina na ekipe ya Nigeria njene ikipe ikomeye ikipe navuga ari ni ya mbere cyangwa muri Afurika so nawe agomba kumva ko abasore be bakoze akazi izindi match akageza ko ni motivation ikomeye cyane kumva ko perezida ari kuri match so nawe biragufasha nk'umukinnyi birakumotiva cyane ukavuga muze nakoze ushaka gukora hari kabisa nakoze ni iyi message y'umwihariko y'umwihariko kuri muze cyo navuga kuri muze wacu turamukunda cyane turamukunda kabisa icyo navuga ya marche mu gihe afite umwanya mu gihe ari mu gihugu so urumva ko nta cyamuza kuza kudushyigikira kabisa hanyuma wenda ni izihe ntumbero kujyanye n'ikipe y'igihugu aho wowe nka Fiacre wumva wifuza kuba wageze ikipe y'igihugu Yani cyo intego yanjye ya mbere mfite ni muri izi qualifications za AFCON so numva ko ari yo intego yanjye kuba nanjye najya muri CAN kuko n'imyaka myinshi kuva natangira gukina sindabona amavubi muri AFCON
Afko ni hanyuma ni 2004 urumva ni imyaka myinshi kabisa imyaka 20 ishize so urumva ko iki ari cyo gihe cyacu nk'abanyarwanda so nicyo kintu turi gutekereza nk'abakinnyi Afcon so kandi izi match ebyiri urumva ko wari niyo navuga nicyo kintu cya mbere cyadufasha kuba twajya muri Afcon so turaziteguye neza tuzakora ibishoboka byose kugira ngo tube twakwitwara neza tubone ko twabona iyo tike kujya muri Afcon group imeze ya group imeze neza abakinnyi bameze neza kabisa bose bari tayari intego ni imwe ni bene kabisa mwe mukinnyi iyo akuri imbere ubugute kabisa match turi icyo navuga aba defensive banje uko ari bane bose numva tumaze gukina match nyinshi ko niba defense navuga nzi ko bose buri match se tuba turi gukina na Mborenga Thierry Ange na Mangwende cyangwa Claude so nibo bantu bavuga ba masekirite cyane ko urumva tumaze gukina match nyinshi kandi zose tuzitwaramo neza donc nka match tuba tumaze gukina nk'eshatu zirindwi tuba twarinjemo nk'ibitego bibiri urumva ko ni icyo navuga ni nka defense maze kumenyerana cyane urukuta kabisa hanyuma niki wumva mwa gusaba kugira message uha abanyarwanda kubijyanye n'amavubi niyo message wabafite icyo navuga ku banyarwanda bakomeza badushyigikire ko babonye ko bishoboka bakomeza badushyigikire dufite match stade be yuzuye ko ni stade nshya urumva president twubakiye stade twaje dukina n'amufano uri murumva ko ntago ari ibintu byiza cyane bajye baza muri stade kabisa batumotive stade tubone yuzuye kabisa natwe ibishoboka tuzaba tubikora kabisa hanyuma abajyanye n'abayobozi b'amavubi mu Rwanda ya icyo nababwira bakomeza ikipe bayibe hafi kaba bisaba ihe bishoboka motivation biri ku rwego rwiza kurumba abakinnyi tuba dukenera igihugu ariko sometimes tuba dukeneye niyo motivation kugira ngo natwe tugire ibyo tugeraho ku buzima bwacu bwa buri munsi ikipe bayibe hafi kabisa motivation ibihari kabisa ubundi natwe akazi tuzakora nk'ibisanzwe wari ikibazo kijyanye nabyo oyo nta kibazo kabisa ibintu biri ku murongo kabisa ibintu ebantu ngo ntacyo kubaza bari wa banyarwanda urakoze cyane nawe murakoze cyane sawa.